Sibyo, sibyo se? Ubyemera, ubyemera? Ubona ari abatemeye gusenga. Tugenze dute? Abatabyemeye, reka dusenge, sibyo? Okay, dukuremo n'ingofero kugira ngo ikirori cyacu kize kuba cyiza cyane. Mana yacu nziza, tugushimiye uyu munsi mwiza waduteguriye nk'abagenzi wabagenda natwe. Iminsi itambutse tugira akazi kenshi kandi gakomeye kandi kagoye kandi kari risky, ariko Mana ukaturinda, umwaka ugashira undi ugataha. Tugushimiye ko wadukijije ibihe bibi bikomeye duciye mu bya COVID, nubwo ikiriho, ariko tugushimiye ko waturinze, ukaturindira n'imiryango. Tugushimiye ko tugifite akazi tubasha gukora, hariho abantu benshi cyane b'abashomeri. Warakoze cyane. Ubwo tugeze muri iyi nama, turasezeye ngo ubane natwe, ubayitangiye ube n'iherezo. Duseze twizeye, ni mu izina rya Yesu, amen. Ni kuri uyu wa kabiri tariki 24 Gicurasi 2022, ubwo Nyagatare habereye inama y'abakozi ba MTN cyangwa se agent. Iyo nama ikaba yari ihuje uturere tubiri ari two Nyagatare na Gatsibo. Ni inama yabaye ikenewe na benshi, dore ko hari haciyeho imyaka isaga 2 iyo nama itaba kubera icyorezo cya COVID-19. Ushobora kwibaza uti: "Se iyo nama yari igamije iki? Yitabiriwe ite?" Ibyo byose reka tubirebere hamwe mu nkuru yacu irambuye. Ni inkuru mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Soteri Munyempundu w'Impano Yawe TV. Wibuke ubanze ukore subscribe ndetse ukande no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zose zizajye zikugeraho ku gihe. Ni mu kanya gatoya rero mu nkuru irambuye. Nk'uko nari maze kubibabwira rero mu ncamake y'iyi nkuru, ni inama yatangiye saa 4 z'amanywa, iyobowe n'umuyobozi wa MTN muri Nyagatare na Gatsibo ariwe Sabiti Fred, atangiza isengesho. Nyuma yaho yahaye ikaze abayobozi bose bari bahari, harimo staff ya MTN Service Center ishami rya Nyagatare, umuyobozi wa polisi uhagarariye abapolisi ba Nyagatare, umuyobozi uhagarariye urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu karere ka Nyagatare, umuyobozi wa MTN mu ntara y'Iburasirazuba n'intumwa ya Mobile Money ku rwego rw'igihugu. Nyuma yo guhabwa ikaze kw'abayobozi bakuru, hahawe ikaze aba agenti bitabiriye inama. Aba agenti wabonaga bambaye neza, banaberewe cyane rwose. Ku matishati yabo bari bambaye, imbere hari handitseho MTN, naho inyuma handitseho Agent Forum 2022, bivuga ihuriro ry'aba agenti umwaka w'2022. Nyuma yo guhabwa ikaze kw'abari aho bose, mikoro yagarujwe umusangiza w'amagambo Rutagungira Ernest, usanzwe ari we manager wa MTN Nyagatare, maze nawe atangira gutanga ijambo kuri buri umwe mu batumiwe. Mbere y'uko tureba rero no kwakira abatumiwe, twumva n'ibyo bagiye batangaza, reka tubanze turebe muri salle mo imbere, ese byari byifashe bite? Morali yari imeze ite? Reka tubanze turebeho gatoya. Gatsibo igira morale kurusha Nyagatare. Bari batoye umuntu ubihamya yuko Gatsibo irusha Nyagatare nta gihugu. Aha, habuze n'ubwoko umuntu wemeza ko Nyagatare igira morale kurusha Gatsibo ntagira gutya. Ubwo bimeze bite? Ubwo Nyagatare uhamya yuko Nyagatare. Okay, aba bagabo baba bashoboye mwese muri mobile money, uri muri mobile money, urimo. Okay, abagabo, buri wese tugiye gukoresha 5000. Amashyi menshi, buri wese 5000. Mugende kugira ngo umuryango witwa Theo cyangwa uriya yari yacu. Okay. Reka tugaruke rero mu isangizwa ry'amagambo. Ku ikubitiro, Twagirumukiza Ivan, nk'intumwa ya mobile money mu Rwanda yahawe umwanya. Mu ijambo rye rero, nka kimwe cya gatatu cy'ikiganiro, ndetse mu ijambo rye rirerire, yasabye abari aho bose gukurikirana ikiganiro, dore ko mu kiganiro yatanze haziyemo n'ibihembo ku bagenti bagiye basubiza neza kurusha abandi. Ivan yatangaje ko buri mu agenti cyangwa se buri muntu uri aho ngaho uri buze gusubiza neza ari buze kugira icyo agenerwa nk'agashimwe. Ivan yatangiye asobanurira abagenti bose intangiriro ya MTN, ndetse bisoza abamenyesheje ko kampani ya MTN yageze mu Rwanda mu mwaka w'1998, ubwo hari ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 7. Ndetse yakomeje avuga ko mobile money ubwayo yatangiye mu Rwanda mu mwaka w'2010. Ibyo ngibyo kugira ngo mubyumve neza, ni serivisi zo kubitsa, kubikuza no kohereza amafaranga. Izo nizo serivisi za mobile money zageze mu Rwanda mu mwaka w'2010. Ivan yakomeje ikiganiro cye kirekire ndetse cyari kivanzemo ubwenge bwinshi cyane, kuko habaga harimo ibibazo n'ibisubizo, ndetse ubwo n'ibihembo bitasigaye. Asobanurira abagenti bose ko tariki ya 27 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'2021 aribwo mobile money yahawe ubuzima gatozi nk'agace ka MTN, ndetse ihabwa n'umuyobozi wayo. Ivan mu gusoza ikiganiro cye kirekire cyasobanuraga kuri mobile money ndetse n'ibindi bishamikiyeho, yashimiye abagenti bose ndetse abasaba gukorana imbaraga, kuko umu agent cyangwa se aba agenti aribo mbaraga za mobile money. Aho bateraga ngo agent bagasubiza ngo imbaraga za momo. Ni uko nguko yaje gusoza abashimira. Dukomeje, umusangiza w'amagambo rero yahaye umwanya uwo umuyobozi uhagarariye polisi. Mu ijambo ry'uhagarariye polisi yashimiye abagenti bose bakora neza, ariko ndetse anenga na bake bambara umwambaro wa MTN bagamije gutesha agaciro kampani. Abo ngabo yagiye agaragazamo na abafatanyabikorwa b'abajura, ndetse n'abari abandi bajya bakunda kujya mu kazi batiteguye, basinze, n'ibindi bikorwa bibi bigenda bitanga isura itari nziza muri kampani. Naho umuyobozi wa RIB we yasabye abagenti kuba maso, birinda gukora akazi kabo bahubutse, cyane cyane ko mu bibazo RIB igenda yakira harimo ibibazo usanga bituruka ku burangare bw'umu agenti, aho umukiriya aza akamubwira akamubikira amafaranga cyangwa se akamwohereza amafaranga atari yakira. Asaba rero abagenti ko bagomba kugira amakenga, atari ko mu mafaranga hatagomba kubamo icyene wabo cyangwa se indakuzi. Ibyo ngibyo yasabye abagenti bari aho ngaho bose kubyirinda. Ku musozo w'inama, umwanya wahawe umuyobozi wa MTN mu ntara y'Iburasirazuba, Benjamin. Yashimiye ibyavuzwe na bamubanjirije bose, ndetse anasaba ubufatanye bw'abakozi ndetse n'abayobozi bahagarariye mu mpande zose za mobile money. Ibyo byose bigomba kugerwaho ari uko habayemo ubufatanye, hakabaho guhanahana amakuru, haba mu bakozi cyangwa se abayobozi. Tubonereho kubamenyesha ko mu gusoza inama hatanzwe ibihembo bitandukanye mu byiciro bitatu ku bagenti bagiye basubiza ibibazo, abakora neza, ndetse n'abayobozi bitwa aba TDR, Trade Developers. Ni abayobozi bagiye bahagarariye abandi mu mirenge yabo, bagenda bagaragaza ubwitange n'ubushake mu mikorere yabo. Ubwo twongeyeho ubusabane buba bwaranzwe no kwidagadura. Tubashimiye rero kuba mwabanye natwe muri iyi nkuru yacu y'uyu munsi. Tukwibutse gukora subscribe niba utarayikora, kandi niba warayikoze, Imana iguhe umugisha. Ukande ku nzogera, ukore like, share, ndetse uduhe na comment. Turabashimiye rero kuba mwabanye natwe muri iyi nkuru yacu, turabakunda cyane. Ibiganiro by'impano yawe ntakagaruka. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Ciao.